Ariko mwana uzi uko ubonye nambaye ipantaro icitse kwive ukagira ngo nta mafaranga mfite tugende ndayaguha abantu Madarago, na yangu zani mchiri ya uzi. Hey, kumbunda ni mchiri. Sawa, hapu nizile kada fungu mutuwe. Gwanyina ima ya komisioni. Hey, naajwa, sibitaru. Sibitaru, uku komisioni yibigina ni bitaru. Na yunga yifite mfuka na aliva chiri. Gwanyine, na hivi sinyabuwa yisi, nga wanyine, jena sigira ni yungu na aliva. Sawa. Era amasezeranyo twagiranye urayazi zana ya komisiyo habye niko twari twavuganye cyane saba nare kanyaguhe wigendere ndasigara ndiringana nyiri byombi ubikara rwose ubikemuye neza nubwo tuzabona no gutaha saba nare bimana none se boss inzu giye kuma ni iyi asa shot anje kunyita boss nyina guhaya kazi sorry darago ariko se si wowe nyiri byondo nabuzwa nabuzwa niki kukwita boss kandi uri nyiri byondo rekurwenya wana ahubwo ibyo bivemo kuma hamwe nkumanga nkubwira amategeko aranga abantu kodesha inzu zawe yakibyo shabana harabe hatari buzemo iryo kumbuza kuzajya nizanira ibyana hano kandi njye ndiyo jambere ariko se boss nizihe mbogamizi ziri hano zo kutuma wabuza umuntu kwizanira ibya tuza nkubwira amategeko wowe nikuvuga ngo itegeko jambere ntabwo yemeye kuzana inda ya hano na gufata inzu yanjye wayikiniyeho nk'urugero nasanga uri kwitoza abasore musigaye mufite ngo ibyo kwitoza nk'amakarate nasanga uri kwitoza mu nzu yanjye wanishwe igihano cyo kukubita iyo ibipfunsi bibiri mu nda ndetse n'imege y'itanu kwitamo iri itegeko rero kugufata wabanganyije umutekano w'abantu mubana abantu ndavuga abantu mufatanyije gukodesha ni ukwirukana burundu icyitonderwa ntabona kubwira ibihano byo kugufata wazanye inda ya hano ariko se boss kuzana ibyana hano bitwaye iki umva sha ukeka se yuko uri gukora biriya bintu abasore bacumbitse mu ngumu badafite abagore ubu turi kubabangamira muri biriya haranditse ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda boss ibindi byose nabyihanganira pe ariko ibyana byo ntabwo nabireka umva nkubwire nibyo by'indaya byo ushaka kubyikurimo kuko ibyo ni byo tegeko ahubwo tugende nkwereka inzu yawe utangira kubamo amategeko nakubwiye ugufata wigirisha uduke uzaba ubibona sawa nta kibazo boss no hanze se uzahambuza muri biraranditse ngo dukunde bagenzi bacu nkuko twikunda ntari bi boss dore rero inzu yawe ni iyi urufunguzo ni urunguru
akira inzabintu businzwe ibintu aho uzabikura akira n'ikibazo boss umva yamategeko ko nakubwiye yibuka ndayibuka pe muri bira haranditse ngo ugonde wagenze wanyu nkuko mwikunda ari mi boss Asha kabisa tu ahantu ni heza ariko rero umperuka narinzu utuntu watangira nkajya nkatwitozara era bya boss byo kugira ngo ibiki biki ntireka ndahere shana ngo nari imperutse pe akiki gikuta kimeze neza watangira nkajya ugize ngwi muri bira haranditse ngo kunde bagenzwa n'inkuko mwikunda.